kintu kigutunguye papa saba ni uzaba umugabo wawe professor wavuze ngo haleluya cha wavuze ngo amina sibye nibyo ngibyo nje ndabizi urabizi mama saba na papa saba barakundanye byanya bya pana birabya cyane baradetinganaga barateritanaga apana birabyo vuga ngo ni papa saba ndi mama saba no barakundanye ndetse amakuru mfite umuntu witwa mama saba yarabivuze inbox barabihidinga banga kubishiraho avuga uburyo ki papa saba na mama saba bateretanye bakundanyeho yego urutyo oroha mu hanyuma uwitwa papa saba akaza kumukatira Garasiane ariko ngo ukuntu yamukatiye hari ibintu ngo hari ibintu byahwihwiswe cyangwa byagiye ku muhanda kuri imihanda rwose habaye ibintu byinshi mani subize yego byavuzwe yuko papa saba yaba yarakandagiwe n'intama yarabaye urwo rukundo ruragaru that love is coming back wavuze ngo power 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 kugira ngo umenye ko ari imana iri kunkorera for you to know that is God who is singing ataza kubikubwira when he say that to you yahita kukubita kabizi ko kwitama mwembo sheri nago byari muri filime mu izina rya Yesu byari riyo eish Professor, go deeper, finish her. God in now mumutima wawe. Even you in your heart. Urindirira iryo jambo. Wait for that. Icyo gihe amakuru nahawe nuko mama Sava we ngo yavuze uburyo ki papa Sava we nawe bakundanye. Ndetse uwitwa Hakim. Yitwa Hakim Harerimana. Eh Hakim. Imana yahise nabimwereka aho mu rusengero. Abari bari mu rusengero. Yahise imubwira ngo kuki ndi kukubona usaba imbabazi papa Sava. Amen. Papa Sava. De Papa Sava. Imani muteretse mu rukundo rwawe. God is setting. Imani muteretse mu gukwa. Urumugore mwiza cyane. You are a very beautiful. Abagabo babiri ubahe ubu butumwa. Njewe ndiribu nubwo ntariyo. None hanafata umuntu witwa Noheri, irindi yitwa nde? Hakizimana. Hakizimana Noheri namufata nkamwambika amapingu. Nafata umuntu witwa Theogene yitwa nde uriye nibishaka Theogene n'uwitwa Noheri nabafata nkabambika amapingu nkabajyana imageragere direct genda savuratsinze icyo ngukundiye urumuntu mugabo ugendo rwiza kandi rugendo ruhire ka tubashimire cyane mwese rero abantu mukurikira ibiganiro byacu amahoro y'Imana abane namwe kandi n'ukuri namwe uko tuyabifuriza namwe ariko muyifuriza abandi kandi muyatange kuyatanga rero nta kindi ni ugukora ibyiza cyane kandi ugakorera mugenzi wawe icyo nawe wumva cyagukorerwa twirinde kandi dusenge turi mu bihe nk'ibi ngibi kandi bidusaba kwishoza no kwita cyane kubiri hanzanga kubera ko nibyo bigeneratinga iby'uru rugendo turimo rugana mu ijuru ndagarutse kuri ruhande ndi kumwe n'umugabo umukuru umusesenguzi Faxman Camarade OG umusesenguzi umucuruzi umujyanama umuvugabutumwa sigaje kuririmba byonye umupapa kandi akaba inshuti y'abantu bose cyane kandi nishimiye cyane ko ari kumwe nawe Camarade Yesu ashimwe cyane sahimbaza umeze ute se se kwambara amakote utari umupasiteri umunsi amaze kwimikwa da bizagenda gute ari ukuntu yinzwe urumva eh ubundi muri kanemano yanjye uburyo ndemwe abantu benshi barabizi kuva ndi n'umunyeshuri no hindemo nijwi kuvuga nk'abadepite ndi umuntu wita ku myambarire cyane ku myambarire umuntu wita ku bintu bijyanye n'imyambarire ariko ntabwo bivuze ko kwambara ikote ariko kwambara neza ushobora no kwambara jinx ugashyiraho umupira ugashyiraho agakweto gasanzwe uba ugomba kuba uri smart man iyo hari ibintu tuba tugomba kwitaho nk'abantu tujya imbere ya kamera cyane na look rero irimo kubera yuko hari abanyamakuru bamwe na bamwe bagira ipfunwe abanyamakuru benshi ubona bagira ipfunwe byo kujya imbere ya kamera baba bafite ibibazo bitatu ikibazo cya mbere baba bafite ikibazo cyo gutinya isura yabo aribyo wa munyamakuru w'igihe bita Emmy Kinege yavuze uburyo bamubwiraga isura ye ngidacuruza n'iki hari igihe rero bigeraho umuntu akagira complex aho nawe yigeze kubibwira Melody ngo ukuntu asa ngo ntabwo muzi uri kumva bivuze ngo abanyamakuru batajya imbere ya kamera nicyo tuzi nk'ubusambwe kiri yarisobanukiwe asigaye azi imbere ya kamera
umuntu witwa Cassie Pizzo asigaye aza ariko umucongo n'umutebezo umucongo wa danger umutebezo ashaka kuba afite nk'umugosho umukopa buri gitondo urumva bivuze ngo ikintu cy'ambere hari higihe aba afite defo ijyanye no kuvuga utubwiza bwanje ni buhagije ntabwo buhagije kandi buriya nta muntu ufite ubwiza buhagije kuri yese uri kumva nyamara bacu umugani ngo nanyira ngo niba ari ngo ya ukunuko nguko ica kabiri abanyamakuru cyangwa abantu bakoresha ibiganiro ariko batajya imbere ya kamera cyane baba bafite ikibazo kijyanye n'ubwenge kubera yuko hano imbere ya kamera iyuje ugomba kubwira abantu ariko ibintu by'ubwenge kubera iki abantu tubwira abayedi tubwira abacuruza agataro tukabwira abakora mu gacinjiro bafite amakenkayori tukabwira yewe n'abari muri za beka bicaye muri biro bivuze rero tukabwira n'abari Dubai bari kurangura abamodoka n'abari n'abari muri Amerika uvuga uti ngo sinafasha karuko cyangwa ari muri ofisi acungana n'amasaha ariko anagira ngo yumve abavuga ururimi rwabo bivuze ngo ubugomba kuba uri smart rero smart ubugomba kuyitaho bro yeah smartness is the key of everything niyo mpamvu rero Faxman kuva nakumenya za 2019 iyo ngiyo tumenyana tuzamukana imisozi uri umucuruzi rwose YouTube udashaka no kuvuga none dore kamera ikubariye virus yes rero turagarukanye na camarade ngire ngo impamvu mwitabaje nk'umusesenguzi cyane cyane mwemera ko ari umuntu ubaha Imana n'umukristo byakora byose Imana yishyira imbere yajya kubona mu masake namaze gutumika isengesho nkabona na postings ngo ariko mana ngo nanjye zagafata asamu umusaza ntaje aryama tuzagafata nta kuryama ubundi njyewe amasahani ndyama ni make cyane arabazi kuko njyewe ndi umuntu ubyuka kare nkanaryama ninze ko ntago nigizi ndyamye mbere ya saa munani igituma utinda kuryama Imana ikigwiremo umugisha cyane kabisa nta mafaranga uburi gutekereza ahantu agomba kuva kugira ngo ndavuga nti nsaba n'ikigwari Imana yaguhereye umugisha nkana tukisha izina ry'Uwiteka none se byo ngo uzampa ubukire buzatuma nkubaha nkirinda gutukisha izina ryawe cyane ibintu nk'ibyo ngibyo reka twese dusaba Imana ubukire Imana duhe ubukire twese oya reka turasabire umuntu wese ukurikiye kino kiganiro Imana imuhe ubukire Imana imuhe ubukire Imana butuma yubaha kubera yuko iyo udafite ubukire iyo udafite ubukire warubizi ko abakene ari bo basambana bakene subwizo mbaraga zo gusambana zikura hakenye umuntu yaba ari satani mbigusobanurire umuntu wari rumbwire none se umukene yakwiye gusambana bisaba amafaranga mbigusobanurire kereka bigurisha da nyine mbigusobanurire umukene siko bimeze umukene abura ikintu cyamuhuza uzarebe abantu benshi b'imbura mukoro badafite akazi badafite icyo bakora okay urugero abagore badafite akazi ujye ubona ukuntu aribo babyara buri gihe urabibona oya urumva yirirwa mu rugo no baraho no reka mbigusobanura ubyumve umukene abasenga Imana ngo mana numpa kawunga n'ibishyimbo ntarya gahaga sisteme ni mu buriri bivuze ngo abakene kubera yuko nta kintu kigira nta kintu bagira kibahuza bihorera muri iyo diru gusa yitwa Faxman rero tugiye kubana iyo ni intangamara ya bintu by'ishyari cyo kuganira Faxman ryo kuza muri uyu angle y'ikintu cyitwa ubuhanuzi kubera ko ari ibintu nabonye postinze mu minsi yashize uravuga ati Akim saba Imana imbabazi kuko wayibeshyeye niyo tugiye guheraho turagenda tuganira n'ibindi byinshi cyane umugabo wita Akim Pastor Akim muri Blessing Miracle Church of Rwanda yakoze ikintu kijyanye no guhanurira umuntu bita Mama Sava aramubwira ati njewe Pastor Akim abandi ati prophesy ko bari abantu bogeza abahanuzi mu nsengero nabo barabishyura bari abantu babogeza ufasha kamikora ati prophesy ubundi ikintu kigezweho nuko abantu batabizi mu rusengero hasigaye harimo barwa rutabura bishugwa pasteur abagomba kumenya ubuzima bwe bwa buri munsi ari nayo mpamvu ubona ngo babitanga ngo nabantu bazamura amavuta nabashusha rugamba nibarwa rutabura uri kumva ngabaje kuzamura amavuta yego komeza uvuge nta kibazo byabya ati professor ati mama sava mbonye umugabo wawe ari papa sava kandi papa sava abantu benshi barabizi ko benshi
sibabizi ahubwo barabyumva ni ibintu bivugwa kwera imyaka myinshi na Nyagatake agiye kugeza imyaka 50 ataragira ikintu yigaragaza akavideo ndagafite reka tuga play reka tubane tuga playing yego yego icyubahiro bumanutse there is a waiting of fun that is coming to you ibi kintu kigutunguye iya wa surprise papa Sava ni uzaba umugabo wawe professor wavuze mo haleluya cha wavuzemo amina rakoya Papa Sava will be your husband ibi ndabiguhanuriye I prophesy Papa menye ko hari umuhanuzi kigali you know there is a prophet in Kigali haleluya chat Yesu yamamare ni yamamare professor vuga ngo turambuka turambuka professor say amen Papa Sava de papa Sava imari muteretse mu rukundo rwawe God is setting imari muteretse mu urubukore mwiza cyane you are a very beautiful wife musha kunekiranga aka kantu ngo papa Sava imari muteretse mu rukundo se ni imana yaremye juru n'isi ni imana yakimo ni imana yahehe yabikoze nicyo kintu cyo tugane uko nabonye ubane rwa utarabyakire gutyo ariko nagira ngo twihere ukuri kwa vati mfite ibintu byinshi akibu navuga ahubwo saba itorera imbabazi usabe n'Imana imbabazi kuko ibintu wakoze washakaga gutwika nimukabizane n'Imana so turabanza twibaze tuti iyi saga umundi yazanywe nande mama Sava baramuhanuriye gwo ndagira ngo ya mama Sava ndetse nakimu ndabavugaho bose ariko reka mpere kuri mama Sava mama Sava niwe wazanye iyi saga niwe watumye ijya gutangaza makuru donc ayivugaho system yari gukoresha abanyamakuru bari kumuhamagara akabihorera kubera yuko dushobora kujajinga amavuta yakimu yego birashoboka ariko imana yabimubwiye ahubwo uburyo ki akimu Imana yamubwiye ibyo bintu akanabye expose akabitanga. Ubundi bibiliya iravuga donc reka tugatugeke no kujya muri bibiliya. Ubundi umuhanuzi yagakwiriye no kongeraho ikintu cyitwa impano y'ubwenge. Hari abahanuzi bamwe bari kwifata bagakoreshwa n'abaranga mutima yabo bagahimba inkuru bakanazivugira public. Yego. Kubera iki umuntu nka mama Sava no mustari papa Sava umuhanuye nawe urumva n'abantu babiri baje mu hanuzi bumwe kandi bose ni public figure yego hanyuma reka turebe mama Sava arahagurutse iyi video uraza kumfasha uze kuyishyiramo abantu bayirebe mama Sava arahagurutse aramubwiye ngo nguhanurire yego ubwo ndayiguhitangira nguhanurire azamura amaboko arishimye akeneye ubuhanuzi ubuhanuzi ni ndamuntu wangu ubuhanuzi yego Imobero mani sesori ntagariyo mani yeguhe mama Sava azamuye ibiganza urabona yuko numuntu wishimye iki ubuhanuzi agiye guha prophesy icyo gihe harera imana niko yitwa nawe ntagari Joseph yitwa harera imana nubundi akimu yego aravuze ngo ndeka nguhanurire mama Sava azamuye ibiganza urabona ko agiye kwifivinga ibintu by'umwuka agiye gufata ibintu by'umwuka haleluya mama Sava baramubwiye baramuhanuriye baramubwira bati ufite umugabo muri filime oya pana muri filime hanze se yamubwiye ngo ufite umugabo yego kubera icyo afite umugabo Mama Sava yakoze Mama Sava yego yikirije ya yego afite umugabo mu mategeko mu mategeko na divorce arako divorce ntabwo ari divorce arako bivuze ngo nagwakurikiranye video aramubwiye ati ufite umugabo mu mategeko yego ntabwo muri hana divorce yego nibyo muri gukora yego bivuze ngo akimo byari kuvuga none aha nibyo arimo neza connection Mama Sava arabyemeye yego ibyo uri kuvuga naho uri gutunga gatoki njewe ndi muri system yo kwaka divorce yego aha nayo musobanurira aramubwira ngo byari byaranze ndayiguha video yose ntifura umukoko imbombe turayiha ndayiguhi kine byari byaranze divorce uwo mugabo byananye ko mutandukana mugiye gutandukana aha ni hutinyirise rero divorce bagiye kuyibahereza ako kanya Mama Sava ari mu ntambwe 90 zo kwemera ubuhanuzi bwande
mukibugo bwa muri 18 mu batera penalty twemeze mama sava harerimana ari we Hakim akimubwira ngo ugiye guhabwa divorce ndetse ugiye kubona umugabo w'igikwerere mama sava za muri icyubahiro cy'Imana aravuga ati yego ndaguha video urayishyira mu yirebe uziguhanurira umugore utegereje buri ya reka musobanurire abagore benshi ntibashaka kubanura amamodoka ntibashaka kubaharurira aho kugira ngo umuhanurire inzu nziza agiye kubaka professor aho kugira ngo umuhanurire company agiye gufungura umuhanurire samu gakira umuhanurire umugabo wamubwira ngo gakira araje ari mu nzira ehe uzu busamu gakira ba diaspora besha sikuntu bangana oya yahisemo urabizi ahisemo nago yabikora nago yabikora uri kumva bivuze ngo mama safa rero nk'umwe mu bantu tuzi yuko amazi iminsi atabana n'umugabo ariko arera abana bro reka nkubwire umugore wese wamenyereye kurara yambaye ubusa akarara n'umugabo rimwe ryonyine ngo rimwe gusa ngo n'uburozi ni no test ako reka ngusobanurire uzi ko buriya mama safa buriya sekuruza yeze baziryoshye nabantu uri kumva nabantu ubwabo pastor aba pastor benshi babeshya uzi ko babeshya ibyayi n'ibyo bari kukureba uzi kuri mama uriya wambaye amarinete arana muhanurira ubonye yambaye amarinete ukabura n'inzo bikeye ukahita ubona kuriya uzi ko namuhanurira uriya mama byose imodoka iri imbere bivuze ngo hari ibintu umuntu arebesha amaso reka nkubaze yego none hanga handubatse uri ya mu pasteur wa ganiraga nuri ya mutipe bamwita nde abo ngabo nyine eh ahisa zakambwira ati kamara ugiye muri amerika ubonye mani guhaye visa gukora kureba abite nangira kubona ahita kureba fizikoma uburyo wambaye akareba isaha akareba karuvate akareba ikote akavata uyu mutipe kwanza agiye kudepoza ntago bamwangira cyangwa uko byagenda uko ariko kose ntago yicaye ahangaha ntago ari muri uru rusengero ataradepoza ibintu by'ibyangombwa rwose iyo umuntu akubwiye ngo Imana ngo iguhaye viza ukabihanurira samu gakire umajije kujya kuri ambasade inshuro na gateke ahita avuga ati uzi ko Imana ibimbwiye iyo niyo sisiteme abapasiteri benshi b'abamayibo bari gukoresha muri iyi mihanda icyo gihe rero iyo ufashe umuntu nka mama sava ukamuhanurira umugabo deja weretse imbwa niwo kuvuga ngo weretse imbwa ahinyamiri aho niho utinya niho utinyira isi donke ufashe ubutunzi bwe yego ufashe ubutunzi bwe n'amarangamutima ye uhita uyatereka mu ntambwe 90 z'icyo yifuzaga bivuze mama safa nawe ubiwe ko akeneye umugabo icyambere buri kigabo gikeneye ikigore n'ikigore kineye ikigore usibye n'ibyo ngibyo umugore wese watandukanye n'umugabo aba afite amashagaga yo kugira ngo abone undi mugabo kugira ngo iki icyo gisuzuguriro kimuveho yego atazaba umuntu uri aho ngaho cyangwa ngo anigurishe cyangwa n'imiryango imutera uw'inyuma ivuga uti watunane cyangwa waraturumbiye bivuze ngo mama sava yari ari mu ntambwe 90 z'iby'imana yashakaga kugira gute kumukorera ibyo yifuzaga ibyo yerekaga imana nk'umugabo dore ikosa rero ryabaye ari naho hantu profeta pasiteri Hakim Harerimana yatereye ibitabapfu yageze yatereye ibitaba umuntu ati ibitabapfu ari gusama uretse twumve ngo ari gusama reka makubwire mu mubiri ho ni muzima ubwo ni mu mwuka buriya iri zuba n'iryishe tuguhindure sinzi birasabwa na kameramani oya wowe ni wowe umbwira njye nta kibazo ok twagiye buriya iyo ufashe umuntu w'umustari ukamuhanurira mu ruhame ibintu bishobora kumugishyira muri danger zone ni ikosa yaba ibintu bishobora kukurira impaka public reka nkwereke mama sava niba arimo aradiringa divorce atarayibona akaba afite nk'umugabo uri mu bufaransa bari kudetingana amubwira ati rwose humari nanjye niwe nari nanasengeye undi ati nanjye rwose narakwerekwaga hanyuma umuntu nka Hakim w'umuprofete cyangwa w'umuhanuzi kuri kamera akavuga ngo niwo kuvuga ngo abagabo bose bakwirukanka inyuma n'abo wirukanka inyuma bose bakuveho kubera ko umugabo wawe ninde papa safa bivuze iki rero twibaze ese ko yari yabyishimiye mama sava yuko imana igiye kumuha divorce agatandukana n'umugabo agahita abona undi agaha imana icyubahiro
niki kintu kiri kumubaza imbaza nuko bamuhanuriye papa sava hanyuma se ko bamuhanuriye papa sava iyo baza kumuhanurira njuga cyangwa bakamuhanurira kamaro cyangwa yakamwana yari kudasohoka mu rusengero yatagasohoka mu rusengero ubivanemo ibyo bintu ntabwo nurugero hanyuma rero bamuhanuriye papa sava kaita ubona arijimye ariko tukiri muri aho muri yo angle ko amakuru usengwa bera bakiraga muri papa sava ngo ari kunana bakirana muri filime bikazaranyina ngo ngukinije kuryo ukabihagiramo noneho bivuga ko ngo bigize usibye nibyo ngibyo usibye nibyo ngibyo nge ndabizi urabizi mama sava na papa sava barakundanye byanya bya pana bera cyane baradetinganaga baratelitanaga eh apana bera byo vuga ngo ni papa sava ndi mama sava no barakundanye ndetse amakuru mfite umuntu witwa mama sava yarabivuze inbox baranabihidinga banga kubishiraho avuga uburyo ki papa sava na mama sava bateretanye bakundanyeho kanicare n'umwe yego urutyo orohamo hanyuma uwitwa papa sava akaza kumukatira Garasiane ariko ngo ukuntu yamukatiye hari ibintu ngo hari ibintu byahwihwiswe cyangwa byagiye kumuhanda kuri imihanda rozi habaye ibintu byinshi mani subize yego byavuzwe yuko papa sava yaba yarakandagiwe n'intama eh tuvuge mu kinyarwanda cyubashye gutyo aramukandagiye n'ubu biravu ayo baba bakavuga uburyo cingo impamvu ngo yatinze ngo gushaka cyangwa kurongora dore ko abenshi mu basitari ubu ngubu hariho systeme ndongora mu diaspora buri musitari wese akeneye umugore hanze mana cyo ko ntari umusitari nawe byakuvuzweho byakuvuzweho kabisa utaravugwa heze kwa nyina bivuze iki rero bivuze ngo abantu benshi baki bari basaga ngo ese papa sava katarongora mugiye tarongora afite amafaranga afite iki akira n'abakobwa beza muri timu harimo abakobwa bakenewe no kurongorwa b'indobanure katarongorwa bamwe bakavuga yuko ari intama yamukandagiye nta kigenda rwose ngo ntagademara abandi bakavuga ngo wasanga ari n'umutinganyi birahwiwiswa ibyo bintu bimujyaho ari urusobe nawe aravuga ati agahanze umugenzi kabiyagiye niryo jambo yabasubije cyane ngo agahanga umugenzi bivuze iki rero ngicyo gihe amakuru nahawe nuko mama sava we ngo yavuze uburyo ki papa sava we nawe bakundanye ndetse uwitwa Hakim yitwa Hakim Harerimana Hakim Imana yahise nabimwereka aho mu rusengero abari bari mu rusengero yahise imubwira ngo kuki ndi kukubona usaba imbabazi papa sava eh akimo ko arimo nyamara akimo n'umuhanuzi hanyuma abantu bazi Hakim bambwiye uburyo ki ari we muntu wahanuriye umuntu witwa Pamela Pamela de Ben Pamela wa de Ben wicheze akiva muri Miss Rwanda aramubwira ngo uzarongorwa n'umuhanzi uri muri Amerika witwa The Ben Mugisha icyo gihe The Ben ngo ni cyagiye yari ari metazo z'umwe za Amerika ataragaruka mu Rwanda agarutse sha ibyo ntitwabivuga reka twikomereze yaragarutse barabanye bari kumwe barabana hanyuma uwo munsi turavuga kukabeshya gute none se iki nyakubyara yego barakundanye mama sava na papa sava baje gushwana bapfuye iki cyangwa koko inyana yari yaranze kurisha mama sava nyine nk'umuntu ubwo niko ndabishyira mu nyura bwenge yanjye nk'umuntu wamenyereye umugabo ese ubundi kankubaze katushyire mu gaciro n'abarokore nabo babyumvi umu abarokore muri iyi minsi basigaye bajya kubana batagize gutya ni bangahe batagize gutya batatestinze bivuze ngo ukundanye n'umugabo buretse gatoya muri bake nawe urimo ukundanye n'umugabo mukamarana ukwezi kumwe abiri atatu ataragusaba hari wamwiye ngo njewe sishobora hari wabyabaye hariya za hari ujya mu Bugesera bahita gutera gahanga serious bwarabaye umugore bageze mu buriri umugabo akajya mu gratisher teka turyame tuzareba ejo tuzabikoreje ngo oya njewe mfite inshuti yanjye yabanye n'umukobwa uwo mukobwa systeme bari barayihagaritse umukobwa bari baramukubye se bari baramukubye habe ahita azana systeme yo kuvuga uburyo cy'umugabo uwo mugabo ari kumubona akabona ari injangwe
bajya muri mukiranije bagati baratabaza bati bigenze gute muri iryo joro bahamagaye abakozi b'Imana hani batsinda ahanga mu ADPR batsinda niho bari basezeraniye ndabazi bazana abanyamasengesho bararamuye aho kugira ngo barare mu cyumba ukwezi kwa buki cyangwa mu ijoro ry'ubukwe cyangwa mu ijoro ry'urukundo ahubwo barara batokesha abadayimoni ni ibintu bibaho kandi bari gusengera ibintu bitariho cyane bitariho uzi ikintu byagenze babasubiza mu nzu babasubije mu nzu umugore aravuga none uhunga ari kubona ari ingagi ari kubona umugabo ari ingagi aravuga ati umurozi ko ari igikenyera noneho bara ba pasteli iwabo iwabo uwo mutipe ngo bigeraho ngaho bararambirwa bajya he bajya mu bapfumu bajya kubaza bagerayo bagasanga umukobwa ni muzima kuko nta kibazo afite nyine cyo myuka mibi cyo kuvuga ngo ngo cy'abantu bamuroze usiko no byagenze uwo mukobwa ngo yari afite undi mukobwa bari umusore urumva byaje kuba ngombwa yuko umukobwa n'umugabo batandukana baratandukana ubu ngubu umukobwa yashatswe n'undi musore ngo bakundanaga so ni ibintu bisanzwe bivuze ngo mu masafa niba yararebye agasanga papa Safa nta kintu yibwira ariko papa Safa jya kuri Instagram yiwe yego ngira ngo papa Safa ubwo yari kuri Radio Rwanda yabajijwe kubijyanye n'ubuhanuzi mama Safa heruka kwakira ngira ngo ni ibintu biri public byagaragaye ahantu hose abantu barabizi mu magambo ye make yasubije avuga ngo nje meruka mu rusengero mu 1995 ubwo ni nyuma gato ya genocide yakorewe abatu camarade rataravuka yego muzaje kubaza mama Safa nuwo mu pasteli nanjye ndabitegereje igisubizo cya papa Safa ubwo yarabaje ku mu pasteli wahanuriye ko azarongora mama Safa akemo ubu ni abagiye kwirahurira umuriro waka ku mutwe guhanura ibintu nk'ibi ngibi biremeye public ruhamwe ukabihanurira n'umustari dore kibazo dufite rero kuri bamwe mu bashumba yego ntago bazi kumenya igihe Imana ibahereye ubuhanuzi n'igihe bagomba kubutangira naho kubutangira ni hehe no kubusengera mbere ko reka nkwereka ejo bundi nagiye gusengera hano umuhanuzi ahamagara umusore uzi kubina mubwiye yaramubwiye ngo Imana irambwiye ngo nonaha nguriya mukobwa muri gukundana ngo mumaze imyaka 5 mukundana ngo ariko ntago ariwe muzabana ngo genda nugera mu rugo saa 5 z'ijoro umuhamagare umubwire yuko mutakibanye bari kubwira umusore umusore yarabikoze yabari maci ibiri ariko uwo mutipe yazanye iki yatangaga na fact tangana fact kagaduterateranya ukumva nibyo bivuze ngo dufite bamwe ariko reka nkubaze ibaze ko dufite bamwe mu bahanuzi mu iteraniro bahaguruka agahagurutse mu mama akamubwira ngo urwaye sida ibaze famiye yiraho kamera zirahari zirateye uhagurukije umuntu uramuharasinzi urwaye sida ngo genda wipime mu gitondo guzanira ibyangombwa ibaze gufata umuntu ubana n'ubwandu uwo musumari by'ubwabyo abantu babana n'ubwandu ntago baba bakeneye ko babimenya bro njewe nange utanga urugero kwereka mbyihorera buri muntu wese wanduye ntago bakeneye ko bagenzi babimenye kuko ni ubusembwa uhagurukije umumama ufite abana yewe wazanye n'umuntu we yego uramubwiye ngo uyu mwana guciye sida siko watuma umuntu ahita ngo igihumura bakurikire iriya videwo akimu arimo arabivugamo hari umugore yabwiye ngo urwaye sida ugiye ufate ibipimo uzanire ibyangombwa byawe ibyo bintu biremewe bivuze ngo dufite bamwe mu bapasiteri barimo kubeshya bitwaje ijambo ry'Imana ndagira ngo dusome icyanditswe kimwe hanyuma nushaka dusoze rwose ariko tujye ku yindi puwe niba uyifite cyane utanayifite ntaribi ntabwo nabura ahandi hantu mu mwandiko dufite bamwe mu bapasiteri b'inkebebe
Oh, reka dusome Yeremia afite biriya cyangwa ya kuri WhatsApp yanjye mwigusharing ari nawe ukisomera. Nge reka nge ngira Yeremia kangaye nge bibiriya mbandi nayo senya. Yeremia 23 Jeremiah 23 kuva ku murongo wa 21 Jeremiah 23 reka ngereyo. Jeremiah 23 niba utarahagera nahageze cyane murongo wa kangaye 21 23 21 abo bahanuzi si nge wabatumye ariko barihuse sinavuganye nabo abo bahanuzi si nge wabatumye ariko barihuse urabyumva yuko n'Imana irabizi yuko hari abahanuzi bagize gute bihuse kandi tarabatumye sinavuganye nabo ariko barahanuye Imana yigeze kuvugana nabo ariko barahanuye komeze yego ariko iyaba ariko iyo baba barahagaze mu nama zanje baba barumvishije ubwoko bwa nyamagambo yanjye nshaka kurekera aho ngaho bese nsoza uyu murongo bakabayobora ngo bave mu nzira yabo mbi no mu migenzereze yabo mibi nimwakire neza ijambo ry'Imana urakoza cyane turishimiye Imana Yeremiya 23:15 nicyo gituma Uwiteka Nyiringabo avuga iby'abahanuzi ati tidora ngiye kuba gaburira uburozi bwitwa absinto mbanywesha amazi akarishye kuko abahanuzi b'i Yerusalemu aribo baturutsweho kutubaha Imana bigakwira igihugu cyose. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Bivuze ngo dufite abahanuzi bari kuza bubwabo bakiyitirira ubuhanuzi nta kintu Imana yabahaye. Ari nayo mpamvu uri kubona dufite akagurupe k'abapasiteri b'abeskoro bari kubwiriza ibitangaza gusa. Akaba narakavuze reka nongere ngasubiremo pasi unandebe ko nkunda gukorana ikiganiro n'umuntu uri kundeba unkurikiye mbere yo kubwira abantu ibitangaza mbere yo guhanurira abantu banze ubabwire iby'ijambo ry'Imana risaba rirabasaba gukora iki kuko bibiliya itweretse yuko hari abahanuzi bagize gute bihuse barashushye baratukombera baragira gute nibo bazi kuvuga ratapasa n'ibindi byinshi ariko nta jambo kandi ubundi byagakwiriye yuko mbere yuko ugira umuntu nk'ubuhanuzi banze umuhe n'ijambo ubundi ubuhanuzi ni iki ubuhanuzi ni kimwe mu bintu byakaranzwe n'ibimenyetso ariko dufite abapasiteri baza kubwira indamu zabo za buri munsi akakubwira ngo Imana iguhaye inzu deja arabizi yuko urakodesha iyo umuntu akodesha inzu zize n'ikintu abasaba Imana ni inzu umusore wese ugeze mu myaka yawe pasi ubu none aha ntabwo naguhanurira ngo ugiye kubaka iduka iduka ry'iki iduka none urakeneye ukeneye umugore ukeneye kurira indege kagenda nk'abayirene nabandi bivuze ngo ushobora kureba umuntu nkamenya icyo akeneye abapasiteri rero ari nayo mpamvu uri kubona bacumbwa mu kinyarwanda ngo abumwe agatukisha bose barimo baratukisha izina ry'Uwiteka hari bamwe mu bapasiteri dufite bakora neza nk'ubu hari umupasiteri nkunda uzi umupasiteri witwa Prophète Ernest Nyirindekwe nawe ariko bajya ashidikanywaho bamushidikanyaho abo nibo njyewe kwanza icyo mbazisingaho ni iki umuntu uri kubwiriza cyangwa uri guhanura afite ibimenyetso yabanje kwigisha abantu ijambo yego banze ubwira abantu ijambo hanyuma iryo jambo ryo rikora ibitangaza ari byo uwitwa umuntu witwa Prophète Nyirindekwe akora ari byo uwitwa Jean Paul Kayonde niba ari Kayonde uriya mugabo naramukunze arabanze kwigisha ibyaye n'amahame akagusomera ijambo ry'Imana akakwigisha Bibiliya bien hanyuma icy'Imana imuhaye akakiguha akakiguhereza ibyo noneho uwitwa Jean Paul ndetse na Nyirindekwe ni bamwe mu bantu bazi ubwenge bro yego iyo abonye ari ibintu biri denja arakubwira ngo usigare nyuma y'amateraniro ikintu Imana imbwiye ubwo nibwo bwenge ari ngombwa yuko nyivuga mu bantu ukayibona yuko ari ikintu kiri denja kiri heavy cyane kandi gishobora kukugiraho ingaruka aricyo rero abapasiteri barimo gukora ariyo system bari gukoresha bamwe ahubwo nanasaba leta usibye ko ntari umuvugizi cyangwa ntari n'intumwa ya rubanda niba bafata niba bari gufata abavuzi gakondo aba bantu bakoresha bafata uduhanga bafata inzoka
sanga umuntu afite inzoka nibafate nabo bapasiteri bari kuyobya itorero ry'Imana nukuri kubera iki nonaha niba mama Savi ishobora kumugiraho ingaruka ubuhanuzi kubera ko bwatangiwe kuri public yego bivuze ngo hari abantu benshi benshi bagizweho ingaruka njye bari umushuti wanjye umugore we yagiye gusenga uwo mu pasteur yagiye gusengeraho aramubwira ngo umugabo wawe arasambana nikimenyimenye umugabo wawe hari umunsi umwe yagiye gusambana yambaye box ya karokaro hari umugabo muri iki gihugu udafite box ya karokaro yo ni maneno bivuze ngo hari bamwe mu pasteur bakeneye yuko dukura bakuru attention ku bantu ariko bari gukora ibyangwa n'amaso y'Uwiteka reka dusabe mama Sava ihangane ariko none niwe wabyihamagariye ubundi wajyaga yo kwenda iki reka dusabe imana ngo idumuka ubwenge fatima kugira ngo tutanatinda kugira ngo nabona zazagenda zikomeza kuko nibyo ndakugwaza n'iby'abahanuzi n'ubundi byose bijyanye nawe reka twitware muri uwo mwandiko ahubwo niki kintu akwisabira wabwira abantu ni nk'ijambo ry'ubwenge n'ubwo butumwe wahereza abantu nyuma biro bintu byose kugira ngo hatagira umuntu uza kugwa mu moshya ya bintu binyoma by'abitwikiriye izina rya Yehova icyo nababwira ni babe maso kandi barebe kuri kubera yuko na Bibiliya irabivuga ngo bazaza ngo bafite ishusho yo kwera ngari ko bahakana imbaraga z'uko kwera yego bivuze ngo na Bibiliya yari ibizi ko dufite bamwe mu bantu bazagoreka ibyaye n'amategeko y'Imana na Bibiliya kugira ngo bayobye intore z'Imana nimube maso musenge ese ubundi uwo muntu ujya kubaza umwenda wari ukingirije ahera watabutsemo kabiri ubu mfite uburenganzira bwo gupfuka amahanga avuga ngo man ndi umunyabyaha nkora iki imana ikanyibwirira si ngombwa kujya kuraguza mana tubabarire ariko bro uzi yuko dufite aba diaspora bari muri Amerika na Canada afite umuhanuzi we hano i Kigali nguriya niwe muhanuzi wanjye ngo niwe undeberayo ibaze niwe ugira gute undeberayo ubwo yamuhinduye umupfumu we ugasanga umuntu n'umukire aba muri Canada afite ibintu byinshi ariko ugasanga rwa ngo ngewe rero ngo urumva ngo umuhanuzi wanjye ngo undebererayo ubikurikirana ngo ubikurikirana ngo n'uyu nguyu ngo n'ubupfumu bakamama na passe nabandi yari umuntu muzima ni byiza yenda kumuhuza nabandi anishura ku kwezi anishurira inzu yishurira abana amashuri agira gute aya mwana ibintu bizima bya ngoro n'ubupfumu bushingiye mu ijambo ry'Imana kandi abo ngabo nibo bazabona ishyano kandi ntago bazabona ishyano bonyine namwe mubikora mubizi ese bagira ngo hari abayobewe yuko uyu mutipu uvuye ahangaha ari umweskoro ibyo avuga n'ibyo akura birabigaragaza ariko reka nkubaze ni gute nk'umugabo nuheri n'umusore ibaze kuba uri umusore ukaba urajwe inshinga uri proud yo kujya mu rugo rwanya kwigendera Theogene ujya gusambira ejo ibyifuzo byawe wabona ko bitazagerwaho ugahita ujya kuri ariyakuru aba bakozi b'Imana dufite njyewe reka nkubwize kuri pasi uyu aba bagabo babiri ubahe ubu butumwa njyewe ndiribu nubwo ntariyo nona hanafata umuntu witwa Noheri irindi yitwa nde Hakizimana Noheri namufata nkamwambika amapingu nkafata umuntu witwa Theogene yitwa nde uriye nibishaka Theogene n'uwitwa Noheri nabafata nkabambika amapingu nkabajyana imageragere direct transit ntago uhagarara mu nzira kubera iki aba bantu biri buze kuba ngombwa yuko buri muntu wese ushaka guhitinga no kumenyekana anyura mu binyuranyije akora ibinyuranyije n'amategeko kuko ibinyuranyije n'amategeko ntabwo byari bikwiriye kuza ngurire ku izina ry'umuntu yego edayeri w'umupfakazi utarakira igikomere
hanyuma nubona byanze uhita ujya kuri Aria Kuru kuko uziko Aria Kuru ari muri Kigali Boss Babies ari umwe mu bantu bakunze kuvugwa cyane urabona ndi hit inshashye abakozi b'Imana butugegera butuma ibo dufite mu mihanda njewe none ahanga ndamutse nambaye umwenda wa Ribu nabafatanye abafunga kubera iki abangabo barimo no gutukisha abandi bakozi b'Imana bagenzi babo bakora ibintu bakora iby'ijambo ry'Imana ribategeka none twabarebera tukabarebera mu ndorerwamo y'iki yitumarine na yego Faxman umuntu ushaka kuvugisha Faxman mu bikorwa bindi bitandukanye agenda akora by'ubucuruzi ndetse n'izindi gahunda wamukeneramo reka tubwire nimero ya telefone ubundi tunagukeze nuko reka kandi mane gumuhisha cyane kuko umusanzu utanze ku murimo w'Imana 0780 440 yego 7 gatatu kabiri kuri kwandika se nimero oya nandi mbona ngira ngo ndebe kutibesheho mari kuri akoresha sanga kavuye ako pasi mbabarira umbwire tudangana ku musozo wabonye inkuru y'uyu mugabo ufata umugore w'akamucugusa yeba badata ikintu cyane cyane oya ahubwo nabonye akinisha abantu yabanje azakora intro arira ageze mu hagata ahita bagira gute arabatuka uyu mugabo amukabutera na amafaranga shango uyu mugabo ngo afite ve wite ngo n'umugore afite bira ni ibintu byo kuza kuvuga mu kiganiro uyu mugabo eh uyu nguyu iyo ni ntuzo yakoze ngo abantu ngo arishaka ngo kuvuga ngo kwara kugwa ajya fata urabona uriya mudamu mukabatera babanye ari umuntu ngo yarashaje kubera ubukene n'iki none ari ukuri umuntu asaza akazinga inkoba z'intuzi yarashaje byatara agafaranga kaje abinkumi akunda kugusenywa mwuka gakecuru kayagajya cyane oya ahubwo njewe nkunda kwishyana turatu video baranaduka bakadushyira kuri TikTok byaba bibabaje aka naga prank yakoze ikiganiro akaba gafashe konyine kuko mu kiganiro inside najye kuri cyane nagace karimo kaza yego none mu kiganiro yavuzemo ibindi bintu avuga se nkaho abwira abantu nabi ngo abantu bashaka kumutera n'umugore ngo abantu bashaka kumufungisha arangije gufata yiyambika amapingu njewe uriya mugabo ntiyihanurira uriya mugabo reka muhe ubutumwa sinzi bari bukurikira n'icyo kiganiro aracyumba cyangwa babimubwira niko ari umugabo mukabo baza umugore we kubera ko ari wuzwe uriya mugabo ibintu akora ni ukumanipira umugore we by'ubwabye amategeko arabihana ariko reka nkubwire uzi gufata umugore wawe ukamugira icyo bita imfashanyigisho kwa gakecuru kanje buri hantu hose ugiye kubwiriza intro ikaba gakecuru kawe intro ikaba gakecuru kawe intro ikaba gakecuru n'abana bazaje bakonyera ari akantu ka gakecuru karo kadafite bivuze iki iyo urebye buriya buhamya ubona yuko uriya mugore ashobora kuba ari we muntu ufite amafaranga afite ubwatsi uriya umusore nta mafaranga afite numwe mu bantu babyukira muri gym bakirirwa muri gym akazava muri gym agiye kubwiriza yari amafriti yari inkoko yari yifi afite ibintu byo gutuzura babamo hari yirubavu yego hanyuma akaje akaza bamutumira imfashanyigisho ikaba gakecuru yazahuye ese dushire mu gaciro uwo mukecuru wamugiyeho ubiyobewe ko ari umukecuru be uwo mukecuru kuki wamukurikiye ni hari hari abakobwa ubuvugizi kuri mukabutera ubuvugizi kuri mukabutera njewe none ahanga uriya mugabo namufunga kubera iki ufataga ka video gashiremo urebe ukuntu amuzunguza ngo ngo nguvanye mishi muri mari shariyeri vitensi ya mbere aho kubiteka mukuru hariya bira no kumanipira umuntu biriya nk'abana babyawe n'uriya mu mama nange vanga umukecuru nange uko uriya mubyeyi ubwabo barabireba bakavuga ati ma wabaye igihwini ariko noneho ibi ngibi bari kugukorera byo birakonfirma yuko uri igihwini ni pe kubera yuko nange uramutse winjiye mama uriya n'umwinjire gabura yarinjiye uramutse winjiye mama nkabona urimo okay ndabyemera wa mwinjira bitewe n'ubuzima bitewe n'uko mama cyeneye umuntu wa hafi umumarirungu ariko mbonye uri kumumanipira umukaraga wa mujinya nari mfite buriya reka ngusobanurire yaba umwana w'umusore yaba ubwo ndavuga umuhungu yaba umwana w'umukobwa nta mwana wishimira kubona stepfather warubize yego warubize yego bivuze ngo niba uriya mugabo ibintu akora abana babireba yego byanga byakunda birabakomeretsa kuko abana bigana cyangwa bakoranye cyangwa baziranye generation imwe baravuga ta kwa mukabutera ni ibigoryi gusa ni ibihwini ni ukuri bivuze iki rero bivuze ngo uyu mugabo natitonda akareka gukomeza gukoresha iyi systeme biraza kurangira aguye mu ntambwe 90 anafungwe ese ubundi
Ribu ivuga iki ku bantu bakora prank bakiyambika amapingu bakiriza ngo bagiye gufungwa kandi batafunzwe batanahamaga Reba inkuru ya ngwazi ngo afunzwe azira guhohotera umugore we ariko ibaze mbere yuko witaba Ribu baguha mbere yuko witaba Ribu baguha convocation yego iyo baguha convocation ukanga bagutumaho iyindi nshuro cyangwa bakakwihamagarira iyo wanze ni gwaza gukwitwarira mbira ngo umuntu baje kumufata arangije abonye n'umwanya wo gufata kiganiro pia no gukina n'urwego bire yagakwiriye kubifungirwa ahubwo kubera iki numuvugizi mukuru bitieri murangirwa yavuze yuko ibi bintu hari abantu bavuga ngo Ribu yavuze itavuze bagomba kujya bakurikirana Niba ukoze ikiganiro uvuga ngo Ribu ukarakomanga uze abantu baza kucyumva yavugaga mu buryo ki bakomagaga ngo kingura ngo twaramenye akomeza avuga ngo we ngo baranjanye biriya ni ugukina theatre ariko witwaje urwego yagakwiye kubihanirwa so tugana ku musozo n'anasoza reka nsabe bano ba pasteur impamvu ndi gukomeza kubakomozaho nuko ibivugwa ibiri kuvugwa byose ibyinshi kuri iyi mihanda biri kuza mu bijyanye n'isata cy'iki cya gospel ubu ngubu ba makoni koshwa ntago bari kuvuga kuvugwa ubu ngubu ba Eric Senderi ntago bavugwa ubu ngubu bari kuvuga wa pasteur niba atari Claude wavuzwe ni Noheri niba atari uyu wavuzwe ni uyu nguyu showbiz yimukiye muri gospel showbiz yimukiye muri gospel bivuze ngo abari gucuruza cyane kurusha abandi n'aba gospel Hanyuma se turebe ngo bari gucuruza iki ese bizagira impact yihe ni nzira cyangwa ni iki bizangiza iki bizagenda gute bizageraho ngaho umuntu ajya agira ipfunwe ryo kuba umurokore bro yego haravuga bati ngiye kugira ngo ngiye muri iyi mihanda cyangwa ngiye kwa pastor runaka nkizwe reka nkomeze ni inkweri cupa kubera iki iyo ndi kumwe n'abareyo turi kunywa skoro tuba twishimye nta kibazo nta wangambanira nta wagira gute ndajya abarukwe nibo bari kugambanira n'abarukwe nibo bari kwicana abarukwe nibo bari gusebyanya abarukwe nibo bari gukora ibyangwa n'amaso y'Imana so bivuze iki uyu mutipe ni yitonde nkugira inama Imana idufashije ntago wakurikiranwa koko ariko rwose ubihindure ibyo ngibyo n'ukumanipira niba n'umugore wawe ariko wamutoje nahumuke kuko ibyo ukora bigize icyaha cyane bigize icyaha bigize icyaha kubera ko uyu muntu sinzi nimba nanafite n'abajyanama aramutse afite abajyanama ntago yabaye yagakoze iyi video kuko ibi ni ibintu byagakozwe mu buryo bw'imyidagaduro ariko uri gukina n'urwego hari abavandimwe turi kumwe bavuze ngo ntago bigize icyaha byagira icyaha ari uko yagiye kumurega ntugire ngo ibintu byose byaha ari uko nyir'ubwite uwo byakorewe ari we wagiye gutanga ikirego Warubizi ko mu ngubunje nemerewe kukubona uri kurwana na passe none ahangaha eh yego nafata video passe ndaje kukurega nyega njya kukurega natunguwe n'ikintu kimwe yego none se warubizi yuko hari uburenganzira bw'umugore none se okay reka nkubaze niba umugabo yidoga kuri imbere y'itorero akavuga ibintu bimeze kuri iyo ari imbere y'itorero iyo ari mu cyumba bimeze bite Ese wa nyatari umusore atarateruye eh yari mu cyumba akora akazi ashinzwe erega reka nkwereke iyo uri imbere ya kamera iyo uri imbere ya kamera siko bimeze yego iyo uri imbere ya kamera bivuze ngo ibyo ukora ibyo uri gukora hari abandi bantu bashobora kuba bakwigiraho urabyemera cyane bivuze ngo hari umugabo ushobora kwitwaza gukandamiza umugore we kubera iki kubera ko yabonye uriya muvuga butumwa na wabikora kandi nta kintu bitwaye uriya mugore ashobora kuba anagira n'ubwoba bwo kubivuga akavuga ati nimbivuga ndabura umugabo siko bimeze niyo mpamvu abantu baba influencer bakwiye kujya bitondera ibyo bagiye kuzana bivuze ngo byanga byakunda uriya mugabo ashobora gufata umugore we kuriya mu rusengero harimo n'undi mugabo akajya kubigerageza mu rugo ati wabonye ahantu nakuvanye nta soni bivuze ngo uriya mugabo niwe watumye uriya mugore aba mwiza yamuvanye muri vitense ya mbere amushyira mu ya kabiri ubageze mu ya munani aramufata akamukurura n'umugabo nagera mu rugo wundi buvuye kumva ubwo butumwa deje umva ibintu wamugaburiye aragera mu rugo atangira kubwira umugore uri kakari njye wakugaburiye
urakarengye kugura igitenge urakarengye uri kukuntu wasaga uvi wanyu ibyo nibyo dukeneye ko batubwira ba pasteur yego erega erega reka nguso nicyo tubereho twingenda umusesenguzi ntabwo ndo mu pasteur kandi kindi umuntu usesengura ibyabaye ibyo ndi kubona ikindi ubuyobozi bwacu butubwira ko erega reka gusobanura ijisho rya bugezi usibye nibyo ngibyo nagaje waciye umugani ngo uvuze ko nyirugo yapfuye agira ngo ntaga bageze gute ntaga ari ubumwishe nase tuvuge nase tuvuge yuko okay muri intro ya nyakwigendera wabona ukuntu yakoraga intro nziza pasatoje yego imana yampaye umuguri mwiza kandi yambyariye abana beza basa nanjye yego yego hari ko uravuga ngo ngo ngi utaza kumbona ngo ntago uburiho ngo nagutere uri imana ye wasanze umugore afite amafaranga wowe uri umwinjira wa mugani iyo urebye imyaka yawe n'imyaka ye ntago ari wagakwiriye kuburongora nkuko byivugira hanyuma se kuki ubikoresha ngo kumumanipira bivuze ngo ni impuwe niwe kumubwira ngo nakugiriye impuwe ndakurongora sinari nkwiriye kukurongora reka dusoze hari harimo ihohotera reka ngushimire cyane buriya hari harimo ibintu bigize icyaha byo mugani umunsi inzego zibishinzwe zabihagurukiye buri uriya mugabo nawe ashaka kwisanga oya nandwo twasama ngo inzego zibijemo ahubwo umugabo nahindukire buriya step ya mbere niyo kwigisha umuntu kureka icyano kugihunga hanyuma ahubwo yatana cyangwa yakwanga kumva akaba ari bwo mukoresha indi systeme ari yo ngiyo yiyo kwitabaza ubutabera ariko icyo nabwira uriya mupasiteri ntagerageza asaba imbabazi avuga ati nambabarire sinzabyongera yewe n'abantu babibonye nk'imfashanyigisho yanjye ariko reka ngusobanurire uzi yuko bitari bikwiriye yuko umupasiteri ahagarara ku ruhimbi ngakoresha umuntu uwo ari we wese nk'imfashanyigisho wari ubizi ntabwo byemewe bivuze ngo rero nabisabira imbabazi anabwire umugore we ati mbabarira anasabe n'ababibona imbabazi muri rusange yes kamara reka ngushimire cyane imana iguhe umugisha wakoze kuza kutuganiriza ku busesenguzi bwawe nizere ko n'ubutaha nitugukenera tuzakubona ubundi imana ikurinde kandi reka mbashimire cyane ariko ndeka nabamaze basi amasegonda umwe nagira ngo mbibutse neza yuko ahantu ushobora gukura ikibanza cyiza ni muri Marshall Rio Estate uwitwa Marshall ni umwe mu bagabo barimo gutanga ibibanza cyane cyane ni promosiyo y'aba diaspora ndetse n'abanyarwanda aho ushobora gufata ikibanza cy'600,000 by'amadolari na 500 ukabanza ukadepoza 1,500,000 gusa ayandi ukagenda uyishyura mpaka mu mezi 7 ukeneye kugura ikibanza muri Marshall Rio Estate hamagara nimero 0783390793 0783390793 aho ni muri Marshall Rio Estate tunga ikibanza munyarwanda ku 200,000 twaguha ikibanza 200,000 kabisa tunga ikibanza munyarwanda ubu ni umukameramani witwa Chobi na Bajeri bakwiyandanda ku mafaranga bakorera ku munsi bakataguramo ikibanza cyane rwose 200,000 kuzamura Marshall araguha ikibanza hanyuma mu mugani ngiyo cyane 200,000 cyane rwose kandi iyo uguze mwemereye yagore cya 200,000 uretse gatoya iyo uguze ikibanza uhita ubu ufite amahirwe yo gutsindira ikindi kibanza cy'ubuntu uguza ni cyadesa yego banyarwanda mpamagariza nimero twitungira ikibanza faxman ukeneye faxman cyangwa se nimero utayibonye 0780744732 ukeneye kumvugisha cyane cyane kuri whatsapp niyo nimero wakoresha mwakoze cyane pasi ushobora byose nabaho umugisha imana data umwana n'umwuka wera bibahobere bibane na